Mwiriwe bako. Yego. Eh. Hariya hari umuntu ubashaka. Nshaka. Eh. Nga nze murebe. Uraho wa mugabo we? Muraho. Ngo niwe unshaka iki gihe? Ninje nyakugira imana. Uraturuka he kandi uragenzwa n'iki? Yewe, ndaturuka kure, ndashaka icumbi mwana wa. Hano se usanzwe uhazi? Ntabwo nari mpazi. Naze ngurikiye umwari twahuye. Wari wizeye se ko tugucumbikira? Narinze ko mbatekerereze ingorane zanjye mukanyumva. Umva nkubwire, nta cumbi rihari. Niyo kandi ryaba rihari, ntabwo twacumbikiye umuntu tutazi. Ariko mwari mukwiye kumbabarira mubyeyi. Ntiwirirwe wirushye, ntabwo ngucumbikira. Hose mwambabariye mubyeyi. Kirazira, i Kigali ntawe ucumbikira uwatazi. Yewe, ndatiye ko ritagira irenga yoboka, wari ukwiye kumbabarira. Ntibishoboka, erega tuba dufite n'ibyo dutinya. Mwumva aho ndyama gusa, aho ndyama gusa harahagize, nta kindi nkeneye. Urashaka kuvuga iki ubwo? Nzi ko ibiryo by'i Kigali bigoye, mwumva aho ndambika umusaya gusa. Sha, ubwo uzi kuri kwa Nyangezi? Uwo uri we wese ndibyambuza kukubwiza ukuri. Ntabwo rero nivuguruza, ntibishoboka Nyangezi, niko nteye, ntabwo ngucumbikira. Ariko ubu ngiriye neza, ndababaye, ndababaye rwose. Nibyo, ahubwo haguruka wigendere, kiravuga nagwakaniye, uragira ngo bigende biti? Yewe, nzugire imbabazi ariko. Urashaka ko nkugirira neza? Singutegeka, ahubwo ndakwinginga. Ugize ibyago cyane rwose, abantu batumye mpinduka, singipfa kugira neza gusa, oya. Yewe, ngo ubwiye byanze wambabarira ariko. Naguhakaniye. Wangiriye neza ko nzayikwishura. Uzanyishyura iki? Umuntu utagira n'aho urara. Yewe, hari umuntu umbereyemo umwenda munini, n'ubu umubonye nakira. Ni akazi ki? Wakomeje no kuntera igihe, taha ngiye kwiruhukira. Wari ukwiye kunyihanganira mubyeyi. Sinjya inama nawe. Mubyeyi rwose, ibyo urabiterwa n'iki? Nakubwiye ko ntabura, simbura nawe nako tubahereye. Ariko wa mugabo we, waretse kunzuzugura. Ngutangira uti se? Singira uwo nari we wagize imana, narakizwe, narihanye. Ubundi ha yaba nari ngira uwo nari we, nari kuzakwishura inabo ngiriye. Baramaze to genda. Niba ari n'umugabo hari icyo bimbwiye, nari umugabo ntihabwa intebe. Ushatse wanyitondera, nahuye n'ibigeragezo nk'uko nawe wahura nabyo. Nta burenganzira bwo kuniga iminsi ufite, ntabwo ari wankijije sha. Erega kera nari umugabo, nafashaga abantu kugerageza abandi. Intebe ihabwa umugabo, ntihabwa nari umugabo, wumvise? Nyamara ni ukugiza imana ngaba narahuye na Kayonga na Byiringiro na Sembe bakanyigisha, naho uwundi nari undi wundi, nafashaga abantu kugerageza abandi. We na Byiringiro na Sembe ba abanza aribo bakumennye umutwe ahari, ubwo nturi umusazi? Urambwira ibyo ngo bikunda iki? Sindi umusazi, sinica, siniba kandi sinzabirira. Ibyo se birakugeza ku ki? Yewe, ufite abantu ukagira n'ibintu, ariko ubuze ibintu ntiwabona abantu. Sindumva icyo ushaka kugeza ubu rwose. Ndashaka kuguhanura. Sinigeze ngutumira ngo umpanure, wumvise? Ngira uwo nari we, nabonye ibintu n'ibindi. Akazi kawe. Nabonye abantu bagerageza abandi. None se waje kungerageza? Birata ko ufite abantu ubagerageze, wakwizeramo bakeya. Ariko ubwo urambwira iki? Nabayeho, narabanye kandi narabonye, inshuti nyakuri y'umuntu ni umurundi we. Waramaze, njye nkunda abantu kandi nkabizera. Ubagerageze wasanga ubuze ubuntu, utabona abantu. Ariko uzi aho wahereye, uzi n'ibindi? Mvira mu rugo, hoshi, tumuka, va hena, zira.